Yes, rero ngira ngo aho waba uherereye hose hano mu gihugu cy'u Rwanda, si wabura kuba utazi uyu mukomedisiti cyangwa se uyu wagaragaye muri filime ndetse no muri komedi zigiye zitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ubu ngubu bavuga ko yafashwe cyangwa se ubu ngubu bavuga ko biri kunegosiya ko ashobora kuba agiye guhanwa n'itegeko kubera ibibi yakoze cyangwa se kubera Yes, nongeye guhereza ikaze kuri YouTube channel aho ngusaba gukanda subscribe muri aka kanya tugiye kubana muri iki cyegeranyo nabateguriye. Mbese ni ibintu byagiye bivugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho hagiye hafatwa amavideo ndetse hagenda hatangazwa ibintu byinshi cyane bigiye bitandukana kugeza aho ibingibi byafashwe biravugwa cyane. Mbese ubu ngubu bakaba bari gushaka uburyo bagomba kubinegosiya bikaba byajya hasi ariko uyu muhungu wacu agahanwa. Ngira ngo rero ntawe utamuzi muri komedi cyangwa se muri sinema za hano mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane muri komedi cyangwa se Afrimax. Uyu nguyu rero akaba yamaze gufatwa, mbese ubu ngubu akaba ari kuvugwaho cyane bitewe n'uburyo aheruka gukora live kuri TikTok ye. Mbese mu gukora live akaba yaravuzemo amagambo apfobya jenoside yakorewe abatutsi. Ibi ngibi rero bikaba byavuzweho cyane bikanagarukaho cyane ubwo uyu muhungu wacu yafatwaga. Mbese ubu ngubu akaba yashyikirijwe urwego rukuru nyine rwa RIB mu gihe rukibigendamo. Ubu ngubu abantu barimo bibaza biraza kugenda ute, biraza guherera he, byabacanze. Mbese n'uri kubyumva wese ari guhita yibaza impamvu ibi ngibi yabigiyemo cyangwa se ari guhita atekereza ibi ngibi, uburyo uyu yakoze iyi live n'uburyo yabyinjiyemo kugira ngo abe yakora kino kintu. Mbese ibi ngibi akaba ari ibintu byabaje buri muntu wese wagiye ubyumva hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, bikaba byagiye byumvikana ariko bikaba byagiye bishyirwaho bikavugwa, mbese bakabivuga cyane ariko hakaba hataramenyekana umuti w'ikibazo. Mbese hakaba hataranatangazwa byinshi cyane ariko uyu muhungu we yamaze gutabwa muri yombi. Gusa abakunzi ba Nyagisu cyangwa se abamukurikirana cyane bakomeje kugenda bagira impungenge bitewe n'uburyo uyu nguyu yamaze nyine gutabwa muri yombi. Mbese nyine bakomeje kugenda bagiramo n'akoba bavuga ati biraza guherera he, mbese ibi ngibi biragenda gute. Ibi ngibi bakomeje kugenda bivugaho cyane, akaba ari ibintu biri kuvugwaho bitewe n'uburyo byagiye bivugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Rero ibi ngibi bakaba bagiye babigarukaho cyane ubwo bagiye bavuga uburyo nyine uyu musore yakoze iyi live n'uburyo yayiteguye. Mbese ibi ngibi bikaba byagiye binababaza buri muntu wese wagiye ugerageza kubyumva, mbese akanabibona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ibi ngibi rero bikaba byabaje buri muntu wese wagiye ubikurikirana, cyane cyane ko uyu musore yakoze iyi live. Mu gukora live nyine mwa kino gihe cyo kwibuka cyangwa se cyo kwibuka ku nshuro ya 31 hagiye hakorwa video nyinshi cyane zigenda zigaragaza ibikorwa byo kwibuka cyangwa se byo kuba bajya mwa kino gikorwa, ariko uyu we yabikoze nk'aho ari video gusa. Nyuma yaho haza kumvikanamo amagambo akomeretsa, mbese ayo magambo nyine ntiyabashe kwishimirwa. Mbese nyine abantu ntibayishimiye bitewe n'uburyo ayo magambo yari ameze. Mbese ayo magambo akaba yaragiye rero ariyo avugwaho cyane, ahagarukwaho cyane mu bitangazamakuru, akaba yagiye avugwaho cyane kugeza aho na RIB ubwayo noneho bisa nk'aho yamaze kubyinjiramo. Ibi ngibi rero bikaba biri kugenda bigarukwaho cyane, binegoswaho cyane kugira ngo harebwe icyakorwa kugira ngo uyu musore abe yahanwa n'itegeko, abaye ari ibisangwa ko iryo kosa yarikoze cyangwa se yabashije gufata icyemezo nk'iki. Gusa nyine ibi ngibi ibinyamakuru byinshi bikaba byagiye bibigarukaho, aho nyine bavuga ko na RIB ubwayo ifashe umwanya wo kubyinjiramo, ibe yamenya ati byifashe ute, mbese nyine ibashe gusobanukirwa byinshi cyane ku bijyanye n'iyi live uyu muhungu yakoze kuri TikTok. Gusa ibi ngibi bikaba byabaje buri mukunzi wese ukurikirana uyu muhungu. Mbese ibi ngibi bikaba byagiye binavugisha abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho bagiye bagaruka
ku buryo uyu musore nyine yakoze iyi live, mbese hagiye hagarukwaho uburyo uyu musore yinjiye muri ibi bintu kugira ngo abe yakora iyi live, mbese ibi ngibi bikaba byagiye binababaza nyine buri muntu wese wagiye ubyumva hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, byagiye bipostingwa biravugwa cyane, mbese bishyirwaho birakorwa na live yakoze iragaragara, batangira kugenda bayishyira mu mavideo menshi cyane agiye atandukanye, gusa nyine ibi ngibi bikaba byababaje abantu benshi cyane, bikaba byatunguye abantu benshi cyane, bakaba bakekaga ko nyine uyu musore ibi ngibi bitagomba gukorwa nawe, gusa nyine haje kumenyekana byinshi cyane, biravugwa cyane kugeza aho nyine ibi ngibi byafashwe nk'aho ari ukwirengagiza, mbese no kuba yararenze ku itegeko, akaba yaragiye hejuru cyane y'amategeko yandi buri munyarwanda wese agomba kugendera aho ari hose mu gihugu.